uko bwije n'uko bukeye hakaba hakomeje kugenda humvikana abagabo bavuga ko bagiye basambanywa na bagenzi babo urugero n'uyu nguyu uvuga uko byamugendekeye kugera gashobora kuba yarongorwa mu mabuno na mugenzi we nyine nari mvuye mu cyaro mu nari wacu noneho nkaba nari nje gusura mushiki wanjye nawe noneho ndaza nje haza umugabo barura amazi aza kubarura amazi muri uko kuza aje ara mushyamubwira uti reka nze nkutegere ujye mu ntara undi nawe barambwiye uti waretse se nkamurangira akazi kwa mushiki wanjye ko yabuze umukozi w'umuhungu yakoresha noneho andaramba barabanzaramba tura akazi wakemera uti nakemera uti ufite imyaka ingahe ndamubwira uti ufite imyaka 18 arangije arambwira uti reka nkwamagarire mushiki wanjye noneho numve ko ari bwa gufu ari bwa ndi namubonye umukozi ahita mbyanga ugenda uryame mu cyumba cyawe anyereka icyumba ndyamamo nawe ari ikindi cyumba ryamamo yaramaze ukwezi akoze ubukwe noneho arangije nange ndavuga uti noneho arangije ngewe ndaryama noneho arangije ahita ajya mu cyumba cye aje aza yambaye bogisi yarandongoye mu kibuno ngewe muri ngewe nagize icyo mwiyo minsi kwa muganga nyine banegetse kujya kwa muganga kwa ngo ndebwe ko ibyo bintu nyitanga ikirego ko byabaye njayo ariko mwiyo minsi byandendekeye nabi naradiyaraga cyane ku buryo nyine nange numvaga bine ipfunwe ubwo nibwo nyine nabo twabanaga bajeho kubimenya nta abana nyine abana nabo ntago bajya babikibanga nyine mu gace barabimenya nari ntuye muri karitsi bamenya nyine ko bandongoye mu kibuno ko bankoresheje ubutinganyi akomeza agaragaza ko ibi byamubayeho byamutunguye cyangwa se nabo bagahashyikirizwa ubuyobozi bagahanwa n'amategeko ntabwo narisanzwe njye mbizi nabyumvaga ku makuru gusa yuko ibyo ariko njye ntago nari mbizi ko bikorwa njye yayingizeho kuko icyo gihe iyo minsi naradiyare cyane ku buryo numvagara no mu kibuno mbabara ibi bibaye mu gihe n'ubundi ku migabane igiye itandukanye y'isi hari bamwe mu bagabo bishimira yuko barongora bagenzi babo mu mabuno ibizwi nk'ubutinganyi gusa bimwe mu bihugu bikaba bigenda bibyamaganira kuri Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali hagati y'amasaha abiri ndetse n'amasaha abiri n'igice n'iy'abaturage batuye mu kagari ka Nyarubuye mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi bakoresha bajya gushakisha amazi nabwo kandi ngo bakayabona atari meza bityo bikadindiza imikurire y'abana ndetse nabo ubwabo bakarwara indwara zituruka ku myanda nk'uko babitangaje yaba amazi gusa amazi bashishije na hasi tuzi ngo amazi araza niba yoba niba ari utupombo dutoya ntabwo twamenye kugira ngo bakuvanire ijerekani kuri kano karemano nyine ni 225 urumva ko nyine turavunika urabona kuvoma nyine ni ikibazo kuko ko nta kane bihari ngo abari kuvoma ibizi by'ibinamba amazi agenda atemba hasi kandi ni kure tukapfa kuyavoma ariko nta kundi byagenda yego akoze amasaha abiri nayo mbona muri gahunda birimo ariko ntabwo twari twayabona amazi kurwara inzoka se we ntubyumva nyine abana babarwa kurwara inzoka we wanywa amazi mabi bakomeza basaba ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi nabo bwagakwiye kubareba bukaba bwabaha amazi meza kugira ngo batandukane n'ibibazo byose bakomeje kugenda bagaragaza amazi nyine natwe turifuza ko yatwegera turifuza amazi nyine ko twabona amazi meza tubonye amazi abana nabo bajya baruhuka kandi natwe kuvoma bikatworohera tubonye amazi cyane cyane n'umuriro byaba ari sawa cyane ku ruhande rwa Uwanyirigira Marie Rose ni umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza mu karere ka Kamonyi yavuze ko kuri ubu bageze ku rugero rwiza ndetse n'aba ngaba nabo ngo bashonje bayishyuwe kuko mu gihe cya vuba barabagezweho n'amazi meza muri gahunda za guverinoma kuva 2017 byari biteganyijwe ko amazi azaba yageze ku banyarwanda bose ku kigero k'100% mu karere ka Kamonyi rero icyo gihe twari turi hasi cyane ariko kuri ubu tugeze kuri 85 n'ibice bitandatu ugereranyije n'aho akarere kavuye twe tubona ari intambwe kandi haracyari na n'ibindi bikorwa bitandukanye ku buryo amazi twizeye yuko umuhigo dushobora kugeraho ngaho kugira ngo abana bazinduke bajye kwiga ahubwo bazinduka bajya kuvoma bityo bakavuga ko bikomeje kugenda bibadindiza mu bijyanye n'iterambere akaba ariho bahera basaba ko bahabwa amazi meza Gendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda
Aba baturage bavuga ko ibyo bangirijwe rimwe amashyamba ndetse n'icyaha ryo byari bibatunze cyakora ngo basezeranyijwe ngurane kugeza ubu ngubu imyaka itatu irirenze none barategereje barahebye. Batubariye mu itariki 6 z'ukwezi kwa gatatu 2021. Turategereza turaheba ikibazo cyacu tukigeza ku murenge bakatwohereza ku karere bakanacyumva. Ku karere naho bakatubariza kuri rege bagahora bavuga ngo birimo amadosiye yacu babirimo twategereje twarahebye. Bageze n'igihe baza kubatwohereza abandi batekinisiye kureba ko hari icyaba byara hari amakosa yabarimo nayo barakosora. Turategereza nyuma yaho bohereje abatekinisiye hashize indi myaka ibiri. Bohereje n'uwo bitaga twibaze nawe araza aribijyana nyine ibindi byuzuye kugeza ubu ngo turahamagara bakatubwira ngo batwirimo baraje babikore noneho hari n'igihe wivuga bakumva agacuherereyemo niyo rinye yariyo bakakwihorera. Ukategereza twarategereje twarahibye nuko nyine bamwe n'ibyaye abandi n'amashyamba bifira muri rega kuko muri rega ngo hari ibyo itohereza ntibasukumira amadosiye yacu ngo dusukume n'amafaranga agere mu karere niko ku karere ubu badusubiza tukabona uburangazi bushobora kuba ari ubwo kuri rega kuko tuba twabajije bakanuduha n'amanomero yo kuri rega nabo tukabasuvugisha tukumva uko bisa kose batari babigeza mu karere. Bamaze kubikosora batubwira uko bazayatwohere bazayatuzanira bajyana n'inomero za telefoni n'inomero z'agatabo ka konte nuko ubwo nyine duhera muri ubwo bukene nangirijwe icyayi nabonaga udufaranga nagisaruragamo nk'2,200 ku kwezi ukundi kwezi ngasaruramo 300 none guhera muri iyo myaka uko ari itatu nyine nagiye mfata amadeni nkabura ukuntu nyishyura kubera icyayi cyangiritse nuko tukabaza reka dante bigira igisubizo bagahamagara ati tuzaza umunsi uyu n'uyu tuzabereka uko bimeze. Ibi babifata nko kubarerega kuko ngo bahora batanga ibyangombwa bimwe bakabisubizwa ko bituzuye bakabasaba ko bahabwa ingurane bakagerekerwa n'indishyi y'akababaro kuko ngo umusisiro z'iwabo bahindutse babihemu kubera kugenda barya imyenda bateze inyishyu kuri iyi ngurane batazi igihe izazira. Ubundi icyo twifuza ni uko nyine batwishyura nyine bakareba nyine iminsi turangije n'ukuntu bagiye baturerega bakatwishyura bashaka wenda bagashyiraho n'indishyi z'akababaro kubera ko urabona baratubabaje nyine bihagije ubwo nyine bakagenda natwe icyo batugenera nyine n'untu nakwe tukora ukuntu twakwiteza imbere nyine umuntu ideni wariye ukaryishyura. Cyo tumusaba nuko bagomba kuyungukira baramutse banayaduhaye bakayungukira nyine nk'ibyo 800 natwe twagiye tufata amadeni hirya tukayungukira turagira rero ngo natwe abari uko bizagenda nyine bazayungukire kuko nibo baduhemukiye. Iregiraje twishyura wabona biratinze ukagenda ukajya kubeshya undi kugira ngo wishyure rya rindi rya mbere ukagenda ukaba umunyamitwe kugeza ubu ngubu nyine twamaze kumenyekana yuko turi abateka mutwe kandi tutakagombye guteka imitwe dufite ibyacu byari kugira. Ubu ngubu niba bavuga yuko umuturage akimara kubarirwa agomba kwishyurwa akavuga kuduteza igihombo kingana gutyo ibyo 2,800 ntibizaba bikinyishyuriye ntuzi deni naba naragiyemo kuko byanze bikunze niba ni muri banki nateruye banki iri kuncaginga ndetse yanashyizeho n'ibihano. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nabo bazareba icyo gihombo baduteje badushyiriraho n'inyungu z'amafaranga yacu tumenye ukuntu natwe twishyura kuko ni ukuvuga ngo amafaranga yacu batubariye yarasohotse ahubwo buriya twege dukeka yuko ari abandi bari kuyabonamo izo nyungu natwe nibaziduhe tubaze kurushe kwishyura. Rega itungwa gatoki mukorerega aba baturage ndetse no kutabaha ingurane ivuga ko ikibazo cyabo ari uko abaturage bazanaga ibyangombwa bituzuye bigatuma basubizwayo gusa ngo babyujuje batangiye guhabwa amafaranga cyakora ngo si rega ibishyura ahubwo ngo ni Minisiteri y'imari n'igenamigambi. Ni mu butumwa bugufi BTN TV yoherejwe n'umuyobozi wa rega ishami rya Nyamasheke Gasigwa Randy Fred yagize ati ababaruriye imitungo yabo ahanyuze imiyoboro w'amashanyarazi bari kwishyura uhereye ku bafite dosiye zuzuye zitarimo amakosa abo biri gutera ni ukubera amakosa agenda aboneka muri dosiye zabo bigasaba kwikosorwa n'ababishinzwe. Iyo dosiye yuzuye amafaranga yoherezwa kuri konti zabo ubundi bishyurwa na Minocofine ntabwo ari rega ya Nyamasheke ibishyura. Murakoze. Itegeko rigena uburyo bwo kwimura abaturage ku nyungu rusange ryo mu 2015 riteganya ko nubwo nta muturage wemerewe kubuza ko hari igikorwa cy'inyungu rusange kinyuzwa ku butaka bwe rinateganya ko icyo gikorwa gikorwa ari uko nyir'ubutaka abanje kwishyurwa indishyi ikwiye. Nyamara abangaba b'inyarusange barategereje ingurane none amaso yaheze mu kirere. Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke.
Unurubyiruko rwiganjemo abasoza amasomo yisumbuye bo mu murenge wa Nashoho mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda aho rusobanura ko rugorwa no kwigobotora ubushomeri kubera ko badafite amakuru yo gukorana n'ibigega bibatera inkunga cyangwa kuba babona igishoro ngo batangire gukora. Urabona kubera ko aribwo tuba tugisoza kwiga uburyo bihagaze urubyiruko rw'inanga kubona amakuru y'aho umuntu ashobora gukura igishoro kugira ngo akore business biratugora. Ni ukuvuga ngo tujya twumva ngo ahandi hamwe na hamwe haba hari ibigega by'imari bishobora kuguza urubyiruko kugira ngo rukore business, ariko ibyo bigega inangaha tujya tubibona kugira ngo tube twashikiramo amafaranga dukore business runaka. Kubwibwunge impamvu mvuga ko hari ubwigunge, urabona nk'iyo umuntu agisoza ishuri hari byinshi aba akeneye gukora kandi byamuha amafaranga, ariko muri uku kushaka kuntu yabikora abura amafaranga yo kuba yatangiza nka business. Ugasanga wenda nk'ubu ngubu mwangi urabona mvuye gukora nyakabyizi kugira mbone udufaranga duke yatwa kuba nakifashisha nyine kugera ku urabona nk'uyu muntu arangije amashuri vuba akora kabiri mbese akora kabiri kugira ngo abone uko ajyana n'abandi mu iterambere. Bakomeza bemeza ko gutinda mu bushomeri bakurizamo kwangirika ndetse no kwishura mu biryabwenge. Ingaruka ziteza mu rubyiruko, urubyiruko rwinshi nirubasha gukora nk'ibyo rwagakoze byangombwa bituma babya mu bintu bimwe na bimwe bidafite akamaro, bimwe na bimwe bakajya mu burara, mu bujura ndetse no gushakishiriza ahandi amafaranga ariko hatari ngombwa. Bamwe na bamwe bashobora kujya mu busambanyi kubera ko baba badafite ibintu bakora bibinjiriza amafaranga. Iyo ubundi iyo cyane cyane nyine nk'abantu baba batarigeze bakata mu ishuri ntago byabura kuba bajya mu biyobyabwenge bagatangira kunywa amatabi bakanyanga urumogi cyangwa se bakajya no mu ngeso mbi z'ubusambanyi kubera ko nyine kwa kubura n'ibintu kwa kundi umuntu ashaka kwirwa muri karitsiye nta kintu akora yibereye aho gutyo gusa nyine bishobora kuba byakurura n'ubujura, naho usanga nyine bamwe aribo bakuye ubwo bujura nyine n'ubucakuzi kubera kubura akazi. Mu kivuzo cyabo bakomeza basaba ko batekerezwaho n'ubuyobozi bagafashwa mu buryo bw'inkunga cyangwa kubona amakuru yabafasha gukura amaboko mu mufuka. Kino dusaba ubuyobozi ni ukuduha amakuru ese ni hehe dushobora gukura amafaranga yo gukora business, ese ibyo bigega bikorera hehe nko mu murenge wa Nasho cyangwa mu karere ka Kirehe kugira ngo turusheho kubiyoboka dukore iyo mishinga. Twifuza dusaba ubuyobozi nyine ni uko natwe nk'urubyiruko bajya badutekerezaho cyane cyane by'umwihariko nk'urubyiruko ruba rugisohoza amashuri. Kubera ko baba barasoje amashuri hari ukuntu nyine abantu biga ibintu bitandukanye ariko ugasanga nk'ibintu wize ntago biri ku isoko ku buryo ako kanya ushobora gusohoka uhita ubona akazi cyangwa uhita ubona ibyo wize akaba ari byo ukora. Ubwo rero tubashije kubona ku buryo abayobozi bajya bashaka gahunda nyine bakayidutegurira uburyo urubyiruko rwajya rusoza abafite mbese muri make bafite gahunda babageneye ijyanye no kuba babona ubushobozi bwo kuba batangira business. Kuri izi mbogamizi uru rubyiruko rugaragaza ku murongo wa telefone twavuganye na Nzira Batinya Modeste, umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere mu karere ka Kirehe, avuga ko hari ibigo bifasha urubyiruko rusoza amasomo kongera ubumenyi mu kubafasha kwihangira imirimo. Cya mbere ni uko muri Nasho bafite ishuri ry'imyuga rya Penativeti bakagira n'agakiriro hose hatangirwa ubumenyi bw'inyongera ku bintu umuntu yize, ariko dufite n'abafatanyabikorwa barimo akazi kanoze turi gufatanya na GIZ guhugura urubyiruko ku bijyanye no kwihangira umurimo, ariko noneho no gukomeza kubashishikariza kugana ikigo cya BDF kugira ngo kibunganire ku mishinga n'ibitekerezo byawe. Ibyo rero tuzabikomeza kubikora, ariko hariho n'inguzanyo zidasaba ingwate nazo n'ibitekerezo tuzahura nabo tuganire nabo tubasure na BDF kugira ngo tubasobanurire n'izo nguzanyo zidasaba ingwate cyangwa ikindi kintu. Icya mbere ni uguhora begera inzego z'ubuyobozi ariko nazo zikabegera birumvikana. Hari amahirwe menshi igihugu cyashyizeho binyuze mu nama y'igihugu y'urubyiruko bigize mu bikorwa bya Youth Connect, aya mahirwe aba ahari, ikigo cya BDF, ariko buriya dufite n'umukozi ku murenge ushinzwe urubyiruko. Umukozi ushinzwe uburezi ni nawe ukurikirana ibikorwa by'urubyiruko mu murenge,
abafite inshingano yo gusobanurira abajene nk'abanasho rero ubwo munatubwiye ko bafite ikibazo tuzabasoro by'umwihariko tuganire nabo. Umuyobozi w'Akarere ka Kirehe wungirije akomeza avuga ko umukozi ushinzwe uburezi ku rwego rw'umurenge kuri mu muyoboro wa mbere ho kuboneraho amakuru ndetse no kubasobanurira uko bakongera ubushobozi ndetse no gukura amaboko mu mufuka binyuze no mu baterankunga ko hari indi mirimo mishya iba yarahanzwe. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV.